twongeye kubifuriza amahoro y'Imana nshuti zacu mukomeje kudukurikira kuri channel yacu ishuri rya mudasobwa. Nkuko tubimenyereye rero tukaba tugiye gukomeza amasomo ya Photoshop y'uruhererekane nkuko twabivuze kandi nkuko twayatangiye tukaba tugeze rero ku isomo rya gatandatu. Tudatinze reka twihute twinjire mu isomo nyirizina. Mbibutsa kandi gukora subscribe ndetse no gusangiza iyi video ndetse n'aya masomo umuntu wese ubona ko yagirira akamaro, ndetse ukana n'inzogera kugira ngo nituzadushyiraho video uzajye ubibona kuri telefone yawe cyangwa se kuri mudasobwa yawe kugira ngo isomo ntirugucike. Tugiye rero kurebera hamwe mu isomo rya gatandatu igikoresho igikoresho cya gatatu uhereye hano hejuru cyitwa lasso. Iyo ukanze kuri suri iburyo hahita haza akandi gatablo kagaragaza izindi ngingo eshatu cyangwa se ibindi bikoresho bitatu, akaba ari byo tugiye kurebera hamwe. Byose rero bikaba bikoreshwa mu gukata ifoto cyangwa se mu gukata kimwe mu gice kimwe mu bice bigize ifoto ushaka kugishyira ahandi cyangwa se ushaka guhindura iyo foto uko ushaka. Byose tutagera tubirebera hamwe uko bigenda bikoreshwa mu mafoto nituzigira imbere. Reka duhere kuri iki cyambere cyitwa lasso tool. Lasso tool icyo kidufasha ni ugusereksiyona ifoto kugira ngo tubashe kuyijyana mu yindi foto cyangwa se tubashe gusiba background dushyireho indi background cyangwa se mbese dushobora gukoramo ibintu byinshi. Ukuntu rero ikoreshwa, uraza ukajyaho ushaka gutangirira ku ifoto ugakandaho ukagumishaho, noneho ukagenda ujyana gutya suri nayo ikagenda igufasha kugera gute guselekisiyona, ugenda ukazengurutsa aho ino foto iri ukazenguruka gutya ukaza hano ukamanuka ukazenguruka ino foto gutya ugasubira handi wahereye gutya ugahita urekura kuri suri. Iyo urebye gutya isa nkaho yiselekisiyone nyine, urareba ko uyu muntu azengurutswe n'akantu k'umweru n'umukara. Aka kantu k'umweru n'umukara niko kakwereka ko wamaze guselekisiyona ifoto yawe, bityo ushatse kuyimura ngo uyijyane ahandi hantu ushobora kuyijyana cyangwa se ugasiba background y'uyu muntu ariho ugashyiraho indi background. Wenda reka tukore uburyo bwa mbere, uyu muntu tumujyane ahandi hantu, wenda tumujyane ahantu hari undi muntu. Twavuze ko uza hano hejuru kuri ka gakoresho twize kitwa move tool. Twize ko ari agakoresho kabasha kugufasha kujyana ifoto mu yindi foto. Kugira ngo rero tujyane ino foto mu yindi foto, turaza hano tukakanda kuri edit, tukanda kuri copy, tukaza nanone tukaza hano wenda kuri ku ifoto dushaka ko dushyiramo ino foto, wenda turashaka gushyira ino foto hano, tukaza kuri edit, tugakanda kuri paste. Ahangaha urara ko ije ari nini, reka tuyigabanye kugira ngo ikwirwe muri iyi foto. Turaza hano nkuko twabyize, tugakanda kuri ka kantu ko hejuru tukayigabanya gutya. Urabona ko yaje ya background yayo ntayifite. Kubera iki twayikaseho ya background tuyikuraho. Bityo iriya rero iki gikoresho cyitwa lasso tool kigufasha gukata ifoto mu buryo bwihuse kugira ngo ubashe kuyishyira ahandi hantu cyangwa se ubashe kuyikoresha ibindi bintu ushaka kuyikoresha uyeditinga. Bityo reka tujye kuri iyi polygonal lasso tool yo igufasha kugira gute, igufasha gukata ku ifoto igiye ifite inguni. Nkuko ibona harimo ngo polygonal mu cyongereza cyangwa se icyo bishatse kuvuga mu kinyarwanda ni sinzi ukuntu mu kinyarwanda babyita, ibintu bigiye bifite impande, ibintu bigiye bifite inguni n'impande, nibyo bita polygonal.
harimo za mande eshatu, mande enye, mande eshanu, mande esheshatu. Mbese ibintu bimeze gutyo bijye bifite imande, nibyo bita poligono, wenda nk'inzu ukuniteye cyangwa se imodoka ukuniteye igifite inguni zigiye zitandukanye. Wenda kugira ngo tubyumve neza, reka dukandi kuri poligono tuyikoreshe, nibwo uhita ubyumva neza. Igiye ifite inguni. Poligono rero ikintu dufasha, igenda igira gute ikata bitewe n'inguni inzu ifite cyangwa se nk'ikindi kintu nk'imodoka cyangwa se n'ibindi bintu bigiye bifite inguni. Wenda dukanda hano aho dushaka gutangira dukata, tugahita tuzamuka, tugatambika, tukongera tukazamuka, tugahita dukomeza. Urabona ko biri kutworohera, ntabwo turi kugenda gahoro gahoro. Kubera bifite inguni rero uhita ushyira ku nguni yindi, umurongo ugahita wica. Reka duhite dushyira hano ku nguni yindi, dukande kuri suri gutya, uhita ukandaho ukajya ku nguni yindi, ugakandaho kuri suri ukajya ku nguni yindi, gutyo gutyo mpaka iyi nzu uyirangije. Ukajya ku nguni yindi gutyo gutyo, ugahita noneho usubira hahandi watangiriye kugira ngo inzu yose ihite yiselekisiyona. Urabona ko inzu hariho akarongo kayijeho kayizengurutse, akarongo kayijeho kayizengurutse nakakwereka ko wamaze kuyiselekisiyona. Ushobora no kugira gute, ushobora no kuyijyana ahandi hantu ukayikoresha ibyo ushatse, cyangwa se ushaka kuyongera mu yindi foto, cyangwa se ushatse guca background y'iyi nzu, ushobora kubikora byose, ni ibintu bishoboka. Wenda reka turebere hamwe, ushatse guca background y'iyi nzu ugashyiraho indi background, uraza hano ugakanda kuri aka kantu ko hasi, rero background yose isivaho, hasigaye ino nzu yonyine. Ino nzu yonyine ushobora kugira gute, ushobora kuyishyira ahandi hantu ushatse, wenda hejuru y'amazi, hejuru y'igiti, hejuru y'ikintu cyose ushatse. Wenda reka turebe, wenda nk'urugero rutoya tuyizane tuyitereke, wenda kuri ino meza y'uyu mwana ari kwigiraho gutya. Rero ino nzu tuyizanye tuyiteretse hano, ushobora kuyijyana ahandi hantu hose ushatse. Iki rero cyari igikoresho cyitwa polygonal lasso tool, aho twabonye ko gikata ibintu bigiye bifite inguni. Ushobora no gukata ibindi bintu ariko ntabwo biza neza nk'ikintu nk'ifoto ifite ikintu gifite inguni, nk'inzu, nk'imodoka, wenda nk'igikombe cyangwa se nka etaje ndende n'ibindi bintu bigiye bifite inguni. Nibyo byiza gukoresha iyi polygonal lasso tool. Noneho hano kuri magnetic lasso tool, iyi magnetic lasso tool ni igikoresho kigufasha gukata ifoto gikurikije amarangi ari mu ifoto. Nk'ubu urareba turashaka gukata iki gikuta kiri hano inyuma y'inzu, urabona ko iki gikuta gifite irangi rimwe. Iyi rero iyi magnetic lasso tool ikoreshwa kenshi ahantu hari irangi rimwe, ushaka gukata ikintu gifite irangi rimwe. Ukuntu rero ukoresha iki gikoresho, uraza ugakanda ahatangira, wowe ukajyana suri uhita urekuraho, wowe ukandaho gusa ugahita urekuraho kuri suri, ubundi gusuri ukayijyana uyerekeza ahari irangi rimwe, nayo iyo Photoshop nayo igenda igufasha guca ahantu hagiye hari rya rangi risa. Urabona ko iri kugenda ikata neza neza ahantu hari iriya ntebe. Urabona ko iri kugenda ikata ahantu hari iriya ntebe neza neza, ugahita umanuka nanone ukongera ugatambika. Urareba yo igenda igufasha kukwereka ahantu hari iki, hari ahantu hari irangi risa nk'iryo wowe watangiye uhitamo. Urareba ko iyo ugenze gutya igenda ikwereka ko ugomba guca hano, ugakanda hano mu nguni, ukaza ugasubira aho wavuye. Urareba neza yaciye rya rangi riri inyuma ya ya ntebe, bityo rero ushobora guhindura wenda ahangaha inyuma y'uyu mwana ugashyiraho igikuta kindi, ugashyiraho igitambaro, ugashyiraho ikindi kintu ushatse icyo ari cyo cyose. Nk'ubu ugize gutya ugakanda kuri delete, urareba ko background yose ihise igira gute, ihise igenda.
dushatse rero twaza hano inyuma tugashyiraho ikindi kintu wenda reka turebe turebe hano nimba twashyiraho wenda reka duterure ino foto yose reka duterure ino foto wenda tuyishyire hari inyuma yuriya mwana turebe ko izo turaza gutya ino foto tukakanda copy edit copy tukaza hano kuri ku ifoto y'umwana tukandika tugakanda kuri edit tukajya kuri paste rero ino nzu ije imbere y'uyu mwana turagira ngo ize noneho inyuma ya kiriya gikuta cy'uriya mwana turaza hano kuri layer tuhite tuyimanura tuyishyire munsi rero ko ya nzu iza inyuma y'uriya mwana neza neza kubera iki kubera hariya nta background yari iriho kubera twayisibye twabanje kuyiseleksiyona na cya gikoresho twise magnetic lasso tool noneho dukuraho iriya background inyuma y'uriya mwana nk'uko hari hari igikuta cy'umweru duhita tuyisiba noneho dufata ino nzu tuyizana hano inyuma y'uyu mwana rero ko ushobora gushyiraho ishyamba ushobora gushyiraho ikindi kintu cyose ushatse bitewe n'iki bitewe n'uko bitewe na gahunda y'ifoto cyangwa se bitewe n'ukuntu ushaka kweditinga ifoto yawe uyu munsi rero isomo ry'uyu munsi rero nanga turisoreje twarebeye hamwe ibikoresho bitatu lasso tool polygonal lasso tool na magnetic lasso tool naho ubutaha rero turebera hamwe isomo rya karindwi muhorane amahoro y'Imana Imana ikomeze kubarinda.